Banyakubahwa ba Visi Perezida, nyakubahwa Minisitiri, banyakubahwa abadepite mwiriweho. Tugiye gutangira imirimo y'inteko rusange turi abadepite 79. Umubare rero wa ngombwa ukenewe kugira ngo imirimo y'inteko rusange ikorwe mu buryo bwemewe n'amategeko ukaba uhari. Kuri gahunda y'uyu munsi hakaba ariho kugezwaho na Minisitiri w'abakozi ba Leta n'umurimo ibisobanuro mu magambo ku bibazo byagaragaye mu micungire n'imikorere ya IPPIS. Nagira ngo rero mbere ko dutangira ingingo iri kuri gahunda mbaze niba nta mudepite ufite ikibazo yabagejejweho n'abaturage kugira ngo tumuhe umwanya akigeze ku nteko rusange nk'uko ingingo y'158 itegeko ngenga rigena imikorere y'umutwe w'abadepite biteganya. Ndabona hari ntawe. Banyakubahwa ba Visi Perezida, banyakubahwa abadepite, mu kugezwaho na Minisitiri w'abakozi ba Leta n'umurimo ibisobanuro mu magambo ku bibazo byagaragaye mu micungire n'imikorere ya IPPIS byaturutse ku cyemezo cy'inteko rusange. Nanone imaze kugezwaho raporo ya komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu, isesengura rya raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta ku igenzura ry'ikoranabuhanga ryakorewe Integrated Personal and Payroll Information System. Ngira ngo nsabe rero nyakubahwa Perezida wa PAC afata umwanya kugira ngo yibutse ibibazo byagejejwe kuri nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, tumusaba ko yohereza Minisitiri kugira ngo aze kubisobanura mu magambo mu nteko rusange y'uyu munsi. Nagira ngo rero musabe abyibutse, hanyuma nyakubahwa Minisitiri aze gufata umwanya wo kubisubiza, ngo n'abandi bakenera kubaza ibibazo baraza kubibaza nyuma. Umwanya ni uwa Perezida wa PAC. Abashimiye nyakubahwa Speaker kuri uyu mwanya muduhaye kugira ngo twibutse ibibazo bibazwa Minisitiri w'abakozi ba Leta n'umurimo kuri iyi gahunda ya Integrated Personnel and Payroll Information System. Ni gahunda mu mwaka w'ibihumbi 2007 Guverinoma y'u Rwanda yemeje ihangwa rya Integrated Personnel and Payroll Information System igasimbura uburyo bwari busanzwe bukoreshwa mu kwishyura imishahara n'ibindi bigenerwa abakozi ba Leta. Kuva mu Gushyingo 2012 Guverinoma y'u Rwanda ikaba imaze gushoramo miliyari 2,681,854 n'amafaranga 752. Hashingiye rero ku myanzuro y'inteko rusange y'umutwe w'abadepite yo ku itariki 29 z'ukwezi kwa 4 2021 ubwo yasuzumaga raporo ya komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu ku isesengura rya raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta ku igenzura ry'ikoranabuhanga ryakorewe Integrated Personnel and Payroll Information System. Minisitiri w'abakozi ba Leta n'umurimo arasaba gutanga ibisubizo mu magambo ku bibazo bimaze igihe bigaragara mu ikoreshwa ry'iyi system bikurikira. Ibibazo biri mu byiciro. Ikibazo cya mbere ni kijyanye n'ibibazo bijyanye n'igenamigambi ritanoze mu itegurwa ry'umushinga wa IPPIS. Mu isesengura rya raporo y'igenzura ku ikoranabuhanga rya IPPIS byagaragaye ko muri module 11 zari ziteganyijwe gukoreshwa muri iyi systeme akora module 5 gusa zingana na 45%, mu gihe gukora no gukoresha module zose zigize iyi systeme byagombaga kurangira muri Kamena 2020. Ariko kugeza ubwo igenzura ryakorwaga mu Kuboza 2020 umushinga wari utararangira hatazwi n'igihe uzarangirira. Ibi bikaba byerekana ko hatateganyijwe uburyo bunoze bwo kubyaza umusaruro module zose z'iyi systeme. Umushinga ukaba ukomeje kudindira. Ni iyihe mpamvu muri module 11 z'iyi systeme hakoreshwa 5 gusa zingana na 45, kandi module zose zigomba kuba zaratangiye gukoreshwa muri Kamena 2020? Ikibazo kindi gishamikiye kuri icyo ngicyo, umushinga wa IPPIS nturarangira, ariko Mifotra iri mu nzira zo gusimbuza IPPIS ubundi buryo bushya bwa Smart HR, kandi nta buryo bwashyizweho bwo kubika inyandiko
zigaragaza ibyagiye bikorwa mbere. Hakibazwa rero modile zose za IPPIS ntizibyazwa umusaruro kandi igiye gusimbuzwa Smart HR. Ni ikihe kibazo Smart HR ije gukemura? IPPIS nisimbuzwa Smart HR, igihombo kizishingirwa nande? Ikindi kibazo, mu gihe umushinga wa IPPIS haguzwe ibikoresho byatwaye miliyoni 31,684 n'amafaranga 620, ariko ntibyakoreshejwe. Haribazwa rero ni iyihe mpamvu ibyo bikoresho byaguzwe bitakoreshejwe icyo byari bigenewe. Ikindi, harakorwa iki kugira ngo ibyo bikoresho bibyazwe umusaruro. Ikindi kibazo gishamikiye ku cya mbere twari twavuze, umushinga wa IPPIS wagombaga kurangira muri Kamena 2020, ariko icyo gihe nticyubahirijwe kandi kugeza n'ubu nturarangira. Ese ko igihe cyari giteganyijwe ngo umushinga wa IPPIS ube warangiye cyarenze utarangiye, biteganyijwe ko uzarangira ryari? Ni iyihe mpamvu yatumye uyu mushinga udindira? Ikibazo cya kabiri kijyanye n'ibibazo byagaragaye mu mikorere n'imikoreshereze ya IPPIS, aho hari ukutagira inyandiko zishingirwaho mu mikoreshereze ya IPPIS. Nta nyandiko ihari isobanura imikorere n'imikoreshereze ya IPPIS cyangwa se user manual. Ibi bigatuma abayikoresha birwanaho cyangwa bikabasaba buri gihe guhamagara ababishinzwe ku rwego rwa mifotora. Ikindi, nta nyandiko zihari zigaragaza kandi zisobanura ibyagiye bikorwa, lack of process documentation, uko verisiyo zagiye zikurikirana ndetse n'izijyanye na Smart HR. Hakibazwa ni iyihe mpamvu yatumye IPPIS itangira gukoreshwa hatateguwe inyandiko zigaragaza imikoreshereze yayo ndetse n'izisobanura ibyagiye bikorwa kuri iyo sisiteme. Hari kandi kudashyiraho itsinda rishinzwe gusuzuma no kwemeza ibigomba guhinduka muri sisiteme, Change Control Board. Bityo hakaba hari impinduka zikorwa bitabanje kwemezwa nk'uko byari biteganyijwe. Haribazwa rero ni iyihe mpamvu Change Control Board itashyizweho nk'uko byari biteganyijwe mu mushinga. Ibi bigatuma hari ibihindurwa muri sisiteme bitemejwe n'ababifite mu nshingano. Ikindi kibazo kijyanye no kutagira amakuru yuzuye agaragaza ikiguzi cy'umushinga kuva watangira. Uyu mushinga watewe inkunga na DFID kuva muri 2007 kugera muri 2010 ndetse na Banki y'Isi kuva muri 2010 kugera muri 2011. Ariko igenzura ryagaragaje ko nta makuru ahari ajyanye n'amafaranga yatanzwe n'aba baterankunga. Hakaba habazwa kuba kugeza ubu mifotora idafite amakuru ku ngano y'amafaranga yatanzwe n'abaterankunga kuri uyu mushinga byatewe n'iki? Ese uzarangira utwaye amafaranga angana iki? Hari ikibazo kandi kijyanye no kudakoresha sisiteme ya IPPIS mu mishinga ya leta. Hakaba hibazwa ni iyihe mpamvu imishinga ya leta 121 idakoresha IPPIS? Ni izihe ngamba minisiteri yashyizeho kugira ngo IPPIS ikoreshwe n'iyo mishinga? Hakaba hari n'ikindi kibazo cy'inama z'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta zari zatanzwe n'igenzura rya mbere ryakorewe IPPIS, zashyizwe mu bikorwa ku gipimo cya 44.4% gusa. Hakibazwa impamvu yatumye inama z'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta zatanzwe kuri uyu mushinga wa IPPIS zitubahirizwa uko byari bikwiye. Ikindi kibazo rero kikaba ari ukubaza, nyuma y'ibibazo byagaragaye mu mikorere no mu mikoreshereze ya IPPIS, ni izihe ngamba mifotora yashyizeho zo gukumira ko igihombo yagize muri uyu mushinga cyakwiyongera? Ndabashimiye nyakubahwa Speaker. Akoze nyakubahwa Perezida wa PAC ku bibazo mukije yagejejweho. Sabe nyakubahwa kujya gufata isubiza ibyo bibazo. Umwanya no
abari ntabwo turi kumva. turakumva umwanya n'uwanyu nyakubahwa minisitiri kugira ngo musubize ibyo bibazo mumaze kwibutswa. Murakoze nyakubahwa speaker, murakoze nyakubahwa speaker, abadepite speakers, abanyakubahwa abadepite tubanze kubasuhuza. Kuri gahunda y'uyu munsi hari presentation twari twateguye kugira ngo tubashe gusubiza neza ibibazo watubajije. Twabonye hakoreshejwe ibaruwa twabonye from the prime minister, right honorable prime minister. Utwemereye rero tugiye kuza dukoresheje the PowerPoint presentation twari dufite. Kwa minisitiri murabisubiza mu magambo ko byagiye bibazwa kuko ubu ni ugusubiza mu magambo. Okay, reka tubasubize right to the point. Ku kibazo cya mbere mwarimo tubajije ibibazo kane gusubira kuri ikibazo ndibaza ko uwambanjirije ukabona w'abadepite yari yavuze ibibazo cyangwa se nakivuga ihe mpamvu muri module 11 z'iyi system hakoreshwa 5 sa ingana na 45%, kandi module zose zigomba kuba zaratangiye gukoreshwa muri Kamena 2020. Kuri icyo kibazo icyo twavuga nuko iyo system ya IPPIS, Integrated Personal and Payroll Information System, ubundi kugeza uyu munsi ifite module 5 arizo ikoreshwa. Ifite module 5. Iya mbere ni ikoreshwa mu micara cyangwa se pay role module. Hari indi module yitwa RBM cyangwa se ikoreshwa mu guhiga, result based management. RBM niyo idufasha gusuzuma abakozi, performance y'abakozi. Module ya gatatu ikoreshwa mu gushaka abakozi no kubacira mu myanya, recruitment module. Module ya kane ni yerekeye imbonerahamwe y'imyanya y'umurimo, organizational structure, n'ikoreshwa mu gusaba ikiruhuko, leave and absence. Mu gusubiza icyo kibazo icyo tuvuga nuko hari hateganyijwe ko dukora module zigera kuri 11 muri mushinga wa IPPIS. Kugeza uyu munsi nk'uko nabivuze module zamaze kuba develope ni module 5. Impamvu yabyo nuko nyuma yo kubona uburyo mu gihe tugenda developa za module tukabiha ibigo bya leta kugira ngo zikoresha izo module, buri gihe avukamo ibibazo, kuko mu gihe ukora module umenya neza ikibazo cya module ukoze mu gihe ishyirwa mu bikorwa, mu gihe itangiye kuba implemented. Rero nyuma yo gushyira hanze izo module nari navuze za payroll, twita ko ari za main module 5 nari navuze, havuzemo ibibazo bituma dushyiramo ingufu zo kunoza izo module zari zamaze gushyirwa muri IPPIS. Gushaka kunoza izo module ari kugira ngo izo module zibashe kuba user friendly, kuko twabonaga yuko mu gihe abantu bakoreshaga module hari imbogamizi nyinshi zituma haba ibintu byinshi batabasha aba users batabasha kwikoresha neza. Rero bituma nanone habaye ikindi kintu twashatse gukora, bita kuvuga ngo IPPIS twayivanye muri system ya desktop. Ubundi yakoreshwaga gusa umuntu afite laptop ye imbere ye cyangwa se desktop ye imbere ye, ariko ubu IPPIS ni system iri web based,
nukuvuga ahantu hose uri aho ari internet ushobora gukoresha IPPIS. Izo nizo mpinduka twagiye dukora kugira ngo tunoze iyo system ya IPPIS. Ikindi kintu twavuga nuko nyuma yo iyo mpinduka yo kuhindura the basis ya IPPIS tukayivana muri desktop based tukayishyira muri web based. Ibyo byatumye abakoresha system bashobora kuyikoresha igihe cyose bafite internet. By'umwihariko buri module yagiye ivugururwa ku buryo bukurikira. Iyo twavuga nuko apart from izo ziriya module eshanu navugaga ko ari main module twagiye twashatse kunoza imbere y'uko tu developa izindi module zaziteganijwe nk'uko nari nabivuze ziriya 11 module. Kubijyanye na payroll module for example ibyo navuga nuko payroll module uyu munsi yahujwe na FMS. FMS ikaba ari system financial system ya Minecofin. Kuba twahuje payroll module yacu ya IPPS na FMS bikaba byaratumye amadosiye y'imishahara ava muri IPPS ya Mifotra amadosiye zikajya muri FMS ya Minecofin hadakoreshejwe impapuro. Ibi byatumye gutegura no kwishyura imishahara y'abakozi ba leta bikorwa mu buryo bunoze kuko verification ikorwa mu buryo buri automatique hagati ya IPPS na FMS kandi bikihuta. Nibaza yuko abakozi ba leta bahembwa muri IPPS twese twabonye yuko habaye a change, a very big improvement kubijyanye nuko imishahara isigaye yihuta cyane cyane kuko ziriya process yose yo guhemba abakozi ba leta itagikoreshwa impapuro ahubwo kubuza izo systems za FMS na IPPS zatumye na control zikorwa mu buryo buri automatique. Ikindi kintu twakoze yari kunoza nanone system ya recruitment cyangwa se recruitment module ya IPPS. Change twavuga ko ikomeye twakoze ituma nyine ibindi tutabashe kudevelopa izindi module. Ni change twakoze yo kwinjiza muri e-recruitment a component yitwa e-examination. Ni ukuvuga ngo gukora examen gutegura examen z'abakozi ba leta z'abantu bashaka akazi muri leta mu buryo bwa online. Ni ukuvuga ngo bikoreshwa examen akorerwa muri system. Aha tubavuga ko ibyo twabikoze ku busabe bwa Minisitiri w'Intebe kuko hakomeje kugaragara za complaints z'abaturage bavuga yuko hari ikibazo cya ruswa mu gutanga ibizamini, hari ikibazo aho babona biranatinda mu gukosora ibizamini. Banavuga ibintu byinshi bituma tubona ko system yo gukora examen mu buryo buri manuel ari system ibangamiye cyane good governance cyangwa se ya good governance ya dusabwa. Bityo Prime Minister adusaba gukora system ya e-examination yabaye component ya e-recruitment. Muri iyo system ya e-examination icyo twavuga nuko hashyizweho na component ya e-shortlisting kuko mu by'ukuri ubundi abantu batangaga basabaga akazi bakoresheje e-recruitment ariko bakagasaba hakaba n'ikibazo cya shortlisting kuko abantu ku mwanya umwe abantu basabaga akazi ni benshi cyane hashobora kuboneka abantu bashobora kugera ku bihumbi. Bigatuma tutekereza gushyiraho system ya automatic shortlisting tuyintegra muri ya system yacu ya e-recruitment. Hanyuma icyo navuga kuri e-examination uyu munsi buri kigo cya leta gishaka gukora recruitment ishobora no gukoresha e-recruitment kugira ngo itange ibizamini. Icyo bakora ni ukuvuga buri kigo tuvuge niba ari Mifotra ishaka gutanga examen ku mwanya wa accountant itegura examen ya accountant ikabishyira muri system igategura n'ibibazo n'ibisubizo bigatuma abantu bakora examen directement bakayikora muri system na system ikanakosora examen. Iyo hinduka system iha umukandida amanota agisoza examen buryo buri direct
ibi byagabanije ku buryo bugaragara ubujurire bwabonekaga iyo ibizamini by'akazi byabaga byakozwe hakoreshejwe impapuro. Hanyuma tukabona ko ibi bizakomeza kudufasha kuziba ibyuho turukamo ruswa mu mitangire y'akazi inzego za leta. Ikindi kintu cyakozwe mu kunoza e-recruitment, twagerageje kunoza n'uburyo bwo kujurira. Kujurira haba mu gihe cyo guhitamo abakandida bujuje ibisabwa ku mwanya w'umurimo shortlisting, ndetse no kujurira amanota y'ibizamini byongewe muri system. Mu gihe cya shortlisting umukandida wari wapurayinze niba atabaye shortlisted ashobora kwita ajurira muri system. Ibintu bitakorwaga mbere kuko shortlisting ntabwo yari digital, abantu bajuriraga mu buryo bw'inyandiko byatoraga umwanya n'impapuro zitari ngombwa. Ubwo no mu gihe abona amanota ye muri system kuko umukandida wakoze examen ahita abona amanota ye, ashobora ahita ajurira muri system hakoreshejwe ikoranabuhanga bitabaye ngombwa kuzana impapuro. Urwego rwakoresheje ibizamini first level of appeal cyangwa se kuri second level of appeal, kujurira muri komisiyo y'abakozi ba leta, byose bikorwa muri system, urwego rwa mbere no ku rwego rwa kabiri. Ikindi kintu cyadufashije twakoze kugira ngo tunoze system ya recruitment ni placement. Nyuma yo kuselectinga no kubona abakozi batsinze examen, hano kubashira mu myanya. Kubashiriye mu myanya rero ubwo bikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Izo mpinduka twakoze twabonaga ko ari ngombwa cyane kuko hakomeje kugaragara nk'uko nari nabivuze ibibazo bijyanye na ruswa, ibibazo bijyanye na lenteur cyangwa se kutihuta, n'ibindi bibazo byinshi byo gukoresha amafaranga menshi muri za logistique. Ngaho niba ari recruitment y'abakozi y'abarimu, REB yagombaga gukoresha logistique nyinshi, ikajya mu gihugu hose, itanga impapuro za examen, itanga n'abantu n'imodoka, ugasanga bidutwara amafaranga menshi. Natanga rero za example cyangwa se ingero z'ibigo bya leta 17 byakoreshejwe recruitment mu gushaka abakozi kugeza uyu munsi. Ari REB mu gihe cyo abarimu hakozwe uku kwezi gutangira muri kwezi kwa 10. REB yakoresheje e-examination kuri position zigera kuri 86. Hanyuma icyo twavuga nuko abakandida babaye shortlisted mu gihe cyo gukoresha e-examination, REB abantu babaye shortlisted bagera kuri 60,384 kandi yari open competition. Ikindi kigo cyakoresheje nanone e-recruitment, specifically that component of e-examination in Rwanda Cooperative Agency, ku myanya igera kuri 13 abantu babaye shortlisted bagera kuri 1200. Nayo yari open competition. Ari na RP Rwanda Polytechnic Gicari nayo yakoresheje e-examination. Ari na Rwanda FDA, Rwanda Food and Drug Authority, ari na GMO, Mineduc, Rwanda Polytechnic, Rwanda Mining Board, Rwanda Agriculture Board, Rwanda Cultural Heritage, NIDA, INAFET, MIFOTRA, National Public Service Commission, RDB na RMF. Ibyo bigo uko zigera kuri 17 byakoresheje e-examination mu gushaka abakozi, kandi byose byagende procedure yose yagenze neza, abakozi babashije gushirwa mu myanya. Navuga nuko ikindi twakoze ni ukunoza nanone e-recruitment module. Nabivuze nagaragaje ibigo byakoreshejwe e-recruitment. Ikindi kintu twakoze muri e-recruitment
numva nanone ikintu cy'ingenzi ni ukuvuga ngo uyu munsi abakozi ba leta bose bashobora kwinjira binjira muri system. Ikintu cya mbere bakora ni ukuvuga ngo buzuza profile yabo, CV, bakuzuza imyirondoro yabo, kuko ubundi system yacu ya recruitment automatically iri linked na NIDA. haza niba ushira izina ryawe automatically haza na ID number yawe. Ikindi kintu wowe icyo ukora ni kuzuza CV yawe, ukuvuga amashuri aho yize, kuko hari uburyo bwo kuzuza. Ibyo budufasha kugira database y'abakozi, atari database gusa irimo amazina y'abakozi cyangwa se imyirondoro y'abakozi, ariko nanone akaba na profile yabo, professional profile. Umuntu akamenya amashuri umukozi wa leta yize, ndetse akamenya nanone even trainings yagiye akora, kuko byose biba biri muri system. Ibyo bisaba ko abakozi ba leta bose buzuze iyo system. Kugeza uyu munsi abakozi ibigo byinshi bya leta bamaze bifite abakozi bamaze kuzuza profile yabo muri system. Ibyo bidufasha kugira strong database y'abakozi ba leta. Bishobora kudufasha muri za appointment cyangwa se mu gihe abantu bashaka abakozi, aho kwirwa usaba telefone ubaza ubundi muntu ngo agushakira umukozi, ushobora no kwireba muri system kugira ngo bashe gukora ako kazi. Ikindi kintu twagerageje kunoza kubijyanye na modules za main module, nkuko nari nabivuze, bibanze twafashe icyemezo cyo kubanza kwibanda kuri modules zira za 5 main modules twamaze ku developer, ukagerageza kuzinoza kugira ngo zibe user friendly, nanone zibase no gusubiza ibibazo bakoreshaga module abakozi ba leta batugaragarije, ndetse abayobozi. Kubijyanye na result based management system, iyo system ifasha kuasesinga abakozi ba leta, kubaevalua hakurikije imihigo ndetse na za action plan. Hanogejwe uburyo bwo kuhiga, kongerwamo kugaragaza uburemere bw'igikorwa, twahankigaga ibikorwa, kuko mu by'ukuri hari muri za activity action plan hari ibiri byose ntabwo bifite ibireme the same niba navuga uburemere bumwe. Rero muri the new RBM system to ranking za activities hakurikije the overall ranking ya institution, imihigo ndetse na action plan. Icyo twavuga nuko yes, twanogejwe uburyo bwo guhiga. Hanyuma ikindi kintu nuko ari kandi uburyo busha muri system bwo gutanga amanota ku bakozi, kuko umukozi ahiguye ibikorwa ye system izajya ihita imuha amanota nyuma yuko ibikorwa bye byemejwe n'umukuriye, automatic performance evaluation. Ko bizajya biba automatic, bizatuma abantu batazategereza the last day cyangwa se ukwezi kwa nyuma kwa June tugiye kurangiza the fiscal year ngo batangira guhigura, kuko bazaba batakaza amanota. Uko ugenda uhigura nuko system igenda iguha amanota automatically. Ikindi kintu twakoze mu kunoza izo system twamaze, izo module twamaze ku developer, hari module ijyanye na organizational structure organisationnel y'ibigo. Muri system hashizwemo imbonerahamwe y'imirimo ya buri rwego, ku buryo umukozi ahuzwa n'umurimo uri kuri iyo mbonerahamwe. Ibi bigafasha cyane mu gukumira abakozi b'ababaringa. Ni ukuvuga ngo uyu munsi MIFOTRA structure organisationnelle ya MIFOTRA iri muri system, so iri online muri system ya IPPIS n'imyanya ya MIFOTRA. Ushobora guhuza kubavuga ngo umukozi kanaka ni mwaka risa ari mu mwanya wa content, n'undi mukozi ari mu mwanya wa logistique, ainsi de suite. Nyuma yo kumara kunoza imikorere ya IPPS nk'uko byavuzwe,
icyo twakoze nuko icyo tuteganya gukora mu gushyira muri systeme ya IPPS ivuguruye n'izindi module esheshatu nk'uko zari ziteganyijwe. Hari module zari ziteganyijwe tutavuze ariko nk'uko mwarimo tubajije zari ziteganyijwe 11 module ariko twakoze 5 sofa hasigaye 6 module ariko twagaragaje yuko kuri impamvu tutakoze izindi module bari kuvuga ko twazipatse tutazazikora ni kuko twabanze gushaka kunoza module zari zisanzwe twamaze kudevelopa kuko tumvaga ko ari za main modules za IPPIS. Ikibazo cya kabiri ni kubijyanye na module zose za IPPIS zibyaza umusaruro kandi igiye gusimbuzwa smart HR. Ni ikihe kibazo smart HR ije gukemura ibibazo nizisimbuzwa smart IPPS ni isimbuzwa smart HR gihombo kizishingirwa nande. Kubijyanye n'icyo kibazo icyo tusubiza nuko habayeho kuvugurura IPPIS ko nane yabigize nkitangira yavuye mu buryo bwa desktop application iba web based application. Ibyo byatumye ikora mu buryo ushijeho kunoga mu by'ikoranabuhanga iba smart niba navuga kuko icyo gihe kubera ko iri web based ahantu hose hari internet ushobora gukoresha IPPS. Rero bityo mu gihe cyo kuvugura IPPS kuko yarimo igirwa smart yitwa smart HR. Mu by'ukuri IPPS na smart HR it's the same system na indi system iri ku ruhande yitwa smart HR ni ya system ya IPPS twahaye ako kazina ka smart HR ariko mu by'ukuri umushinga yahamye ari wa mushinga wa IPPIS. Ariko uyu munsi kuri nyine twabonye yuko bitera confusion bituma abantu bibaza ko n'iyindi system ihari kandi atari ko bimeze. Twahinduye no muri twatangiye guhindura no muri system muri aho bigaragara tushyiramo ko ari IPPS kugira ngo abantu batatekereza ko ari iyindi system yaje gusimbura. Ikintu twavuga nuko impamvu tubikora nuko kuko ibintu by'iterambere bya technology buri munsi haba ari impinduka, buri munsi haba ari ikintu gisha kiza bituma tugomba kwiadapta natwe tugenda n'igihe turimo. Ni nayo mpamvu haba kuhora duhindura za version kuko ibintu ntabwo biba statique muri informatisation cyangwa se digitalisation hahora haza ibindi. Namwe muranabibona no mu by'amatelefone n'ibindi ibintu bihora bihinduka. Rero ni nayo mpamvu twagiye duhindura nanone za version za IPPIS. Twagize version ya mbere, version ya kabiri, version ya gatanu, version ya gatandatu na IPPS smart HR. Ariko mu by'ukuri ziriya version zose ndetse na IPPS smart HR yose ni ivugurura gusa ariko umushinga uhamari umushinga wa IPPIS ntabwo yigeze isimburwa. Kubijyanye n'ikibazo cya gatatu mu mushinga wa IPPIS haguzwe ibikoresho byatwaye amafaranga miliyoni 31,684,624 y'u Rwanda 21,684,120. Ariko ntibyakoreshejwe. Iyihe mpamvu ibikoresho byaguzwe bitakoreshejwe igihe icyo byari bigenewe? Hakorwa iki kugira ngo ibyo bikoresho bibyaze umusaruro? Kuri icyo kibazo icyo dusubiza nuko ibikoresho byaguzwe byo gukoresha muri call center bya bikoresho bitakoreshejwe call center ya IPPIS. IPPIS yari yamaze gushirwa mu nyubako ndetse birakoreshwa. Mu gihe twaguraga ibyo bikoresho yaje bijya mu mushinga wa IPPIS bitangira gukoreshwa ibikoresho bya call center kugira ngo abantu bakoresha iyo system ya IPPIS batandukanye hirya no hino mu gihugu bashobora kuduhamagara mu gihe bagize ikibazo. Hanyuma haba
haza gahunda yo kuvugurura inyubako ya Mifotra ikoreramo. Ibyo bikoresho byabaye ngombwa ko akurwa, ziba disconnected ndetse bikabitswe. Nyuma ibi bikoresho byateganywa kongera gukoreshwa muri uyu mwaka w'ingengo y'imari, kuko hateganijwe ingengo y'imari yo gusubiza mu cyumba yarimo connection. Nyuma yo kudekonekita, kubera ko twarimutse, nyuma yo kubaka habaye double process yo amezi menshi yo kubaka, na nyuma yo kubaka ba MTN yatubwiraga okay, mugomba kutubwira aho ugiye gushyira ibikoresho, hakaza izindi mpinduka bakavuga ngo yana bari hano, tukavuga internally tuzabishyira hariya, hakaba izo disturbance zose zituma MTN avuga ngo mugiye muzaba mumaze kwitegura muzaduhamagare kugira ngo dukore installation ya call center. Ariko agataho ingengo y'imari twari dufite, of course kubera ko tutakoresheje aya mafaranga mu gihe yagombaga gukoreshwa, amafaranga ntabwo bayaduhaye, ariko muri uyu mwaka baduhaye amafaranga, bityo tuzongera dukore connection y'ibikoresho bijyana na call center. Ikibazo cya kane kijyanye n'uko kiteye gitya, ese ko igihe cyari giteganijwe ngo umushinga wa IPPIS ube warangiye utararangiye, biteganijwe ko uzarangira ryari? Nihe mpamvu yatumye uyu mushinga udindira? Umushinga wa IPPIS ni warangiriye kubera ko kuvugurura module zavuzwe haruguru bijyanye n'iterambere y'ikoranabuhanga. Kuvuga ngo yego hari deadline twari dufite kugira ngo turangize umushinga wa IPPIS, ariko nk'uko twavuze ziriya za main modules twari twamaze ku developer, the 5 modules nari navuze, ziri even nizo zikoreshwa nizo ziri principal. Kubera ko twashyize imbaraga mu kunoga izo module, ntabwo bikorwa mu gihe gito, bitwara igihe. Ariko bitavuze yuko izindi module tutazazidevelopa. Izi mpinduka zatumye Mifotra ishaka abakozi bafashije mu kwihutisha kuvugurura module za IPPIS. Tuzi ko hari tufite iyo pressure nanone yo gukomeza gukora cyane kugira ngo n'izindi module zidevelope. Rero twabonaga ko capacité tufite muri ressources humaines idahagije, capacité y'aba IT, twongemo the number of ITs twari dufite kugira ngo byihute. Nanone tukoresha n'aba interns, ni ukuvuga ngo abanyeshuri barangije kaminuza mu kubijyanye na IT batarabona akazi, nabo turabakoresha kugira ngo badufashe kurangiza izo module zitararangira n'izitarabadevelope, no gukomeza gushyira cyangwa se kunoga izihari already. Ikibazo cya gatanu, nihe mpamvu yatumye IPPIS itangira gukoreshwa batarateguye inyandiko zigaragaza imikoreshereze yayo ndetse n'izisobanura ibyagiye bikorwa kuri iyo system? Ibyo koko mu gihe cyashize ntabwo habayeho gutegura inyandiko zijyanye ndetse zisobanura imikorere n'imikoreshereze ya IPPIS, ariko ubu inyandiko zijyanye n'imikoreshereze ya IPPIS zirategurwa, zigaragaza neza uko module zivuguruye zikora, ndetse zinakoreshwa. Kuko tufite za guidelines. Ibi byakozwe kuri RBM na recruitment. Uyu munsi ushaka gukoresha RBM hari uburyo ugomba kwikoresha iri written, za guidelines iri written, ndetse na RBM habe RBM na recruitment biri clear, hari guidelines yuko ugomba kuzikoresha. Ibi kandi bizakomeza gukorwa gutyo no kuri module bishasha zigomba kongerwa muri IPPIS. Uko tuzagenda tudevelopa module, nuko tuzagenda buri module izaba ifite
mode d'emploi niba navuga cyangwa se guidelines yuko module igomba gukoreshwa tumva ko kiza kandi turimo kugerageza gusubiza tukagerageza gushyira za guidelines buri gihe ko tukora development ya new module. Ikibazo cya gatandatu ni iki cyane, ni impamvu change control board itashyizweho nk'uko byari biteganijwe mu mushinga, ibi bigatuma hari ibihinduka muri system temejwe n'ababifitiye umushinga. Icyo twasubiza muri iki kibazo nuko Mifotra yashyizeho uburyo bushya bwo kwemeza impinduka ziteganwa muri IPPIS. Hari inyandiko standard operating procedures isobanura uko izi mpinduka zemezwa n'ababishinzwe ku rwego rwa mbere, urwego rwa nyuma zikemezwa na Mifotra management meeting bitewe n'uburemere bwazo. Vuga ko dufite system avuga ko ari change control board kugira ngo niyo ifasha kwemeza ibigomba guhinduka muri module yani igomba kuba develope. Ikibazo cya karindwi ni kubijyanye no kuba kugeza ubu Mifotra idafite amakuru ingano y'amafaranga yatanzwe n'abaterankunga kuri uyu mushinga wa IPPIS yatewe n'iki, ese uzarangira utwaye amafaranga ingana iki. Kubijyanye n'icyo kibazo cyo twavuga nuko leta imaze gutanga amafaranga miliyari 2,681,854,752 y'u Rwanda, 2,681,854,752 kuva 2012. Ayo mafaranga ahanini akoreshwa mu guhemba abakozi ba IPPIS. Kuri IPPIS ni umushinga udakoresha aba consultants. Ntabwo dufite abantu bava hanze baza gukora muri uwo mushinga, ubwo n'abana b'Abanyarwanda fata nk'abakozi nibo baza bakadevelopa za module zose za IPPIS, bakanakora za changes cyangwa se bakanavugura izo module, bakanatunga module nk'uko bigena maintenance ya module n'ibindi byose bikorwa n'abakozi. Ahanini ni ukuvuga ngo amafaranga yose ya IPPIS ahanini ajya mu guhemba abo bakozi bakora muri uwo mushinga. Iyo strategie twavuga ko byafashije Mifotra kugira abakozi bahoraho bayifasha gucunga system ya IPPIS hatabayeho kubanza kwiyambaza abakozi bandi baturutse mu bigo byigenga consultant. Bituma nanone Mifotra yongera ubushobozi bwo no kunoza imikorere ya system ya IPPIS. Bifasha kutaba dependent ku ba consultant bava hanze batuka hanze, ahubwo mu gihe hari kibazo tugira kuko dufite abakozi bashobora gukemura ibibazo bigenda biboneka mu mikoreshereze ya system ya IPPIS. Ikibazo cya munani ni impamvu imishinga ya leta ijyana na imishinga ya leta 123 idakoreshwa IPPIS. Izihe ingamba minisiteri yashize kugira ngo IPPIS ikoreshwe n'iyo mishinga? Kuri iki kibazo cyo dusubiza nuko muri imishinga 123 imishinga 25 nigira abakozi bityo nakoresha IPPIS. Kuri imishinga 123 nigira abakozi, imishinga 57 yararangiye, imishinga 37 yashizwe muri IPPIS, imishinga 2 ifite system yayo ikoresha, imishinga 2 yashizwe muri IPPIS ikazatangira kwikoresha mu kwezi gutaha. Icyo twasubiza kuri iki kibazo y'imishinga 123 bavugaga ko idakoreshwa IPPIS, kuko twabivuga hari impamvu ngo twagiye dusobanura. Ikibazo cya 9 niye mpamvu yatumye inama z'umugenzi mukuru
w'imari wa leta zatanzwe kuri uyu mushinga wa IPPS zitubahirizwa uko bikwiye. Nyuma y'ibibazo byagaragaye mu mikorere no mu mikoreshereze ya IPPS, izihe ngamba Mifotra yashyizeho zo gukumira ko igihombo leta yagize muri uyu mushinga yakomeza kwiyongera. Kuri icyo kibazo icyo tuvuga ni uko mu rwego rwo kubahiriza inama z'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta zatanzwe kuri IPPS, Mifotra yafashe ingamba zikurikira mu rwego rwo kunoza imikorere y'imicungire ya IPPS. Icya mbere, hateguwe inyandiko zisobanura imikorere n'imikoreshereze ya system ya IPPS kuri module zimaze kuvugururwa, business requirement and user guides. Indi, hateguwe ibikorwa byo kunoza amakuru agaragara muri IPPS, icyo bita data cleaning. Indi, cya gatatu, hateguwe inyandiko zisobanura uburyo bukoreshwa ndetse n'abemeza imivugurure ya IPPS module, standard operating procedures, IPPS development and upgrade. Twavuze ko hari uburyo bwo gukora bwo kwemeza ibigomba guhindurwa muri IPPS. Twabivuze iyo standard operating procedure ukwikora nemezwa na management meeting ya Mifotra. Ibyo biza ku bibazo 9 muri mutubajije. Murakoze nyakubahwa speaker, nyakubahwa deputy speakers na nyakubahwa deputy. Ni Depite Nizeyimana, Depite Bakundufite, Depite Ruhakana, Depite Ndagijimana, Depite Senani, Depite Uwineza na Depite Mukayijore. Ijambo ni rya Depite Nizeyimana. Ndabashimiye nyakubahwa speaker, nshimiye nyakubahwa minister ku bisobanuro amaze kuduha ibibazo yari yabajijwe. Ibibazo by'inyongera nagize kugira ngo mbashe gusobanukirwa neza. Nyakubahwa minister dusobanurira yatubwiye ko uyu mushinga kugeza ubu bakoresha module 5 ziri main, ariko tuzi ko umushinga watangiye ufite module cyangwa uzeganyije kuzagira module 11. Yatubwiye 5 rero anazilistinga. Nifuzaga ko bitamugoye yaza kutubwira nize 6 akaduha yenda n'amazina cyangwa se icyo bateganya ko zazakora. Ikibazo cya kabiri, yatubwiye ko IPPS ari kimwe na Smart HR. Yatubwira ko ari akazina gusa bayihaye, ariko ko bikora kimwe cyangwa se ari kimwe. Ariko mu Auditor General muri report batugaragarije byagaragaye ko IPPS igiye gusimbuzwa Smart HR. Nifuza ko yenda nabo bazasangizwa amakuru ko ari akazina gusa kandi bayihaye, kugira ngo iyo finding cyangwa se nabo batazagira confusion. Ariko nkabaza ngo gufata system IPPS ukayihimba cyangwa se ukayibatiza irindi zina Smart HR birafasha iki mu mikorere yayo muri rusange, byunguye iki mu gukora kwa system? Hari ikindi kigaragara ko batakizeho itsinda rishinzwe gusuzuma no kwemeza ibigomba guhinduka muri system change control board, bigatuma hari impinduka zikorwa bitabanje kwemezwa n'ababifite mu nshingano. Nabaza ngo bahindura amakuru y'abandi kandi batayifite mu nshingano ni bande? Uko guhindura amakuru noneho muri system ku bantu batayifite mu nshingano byagize ingaruka ki ku bakozi, kuri Mifotra no ku mutungo w'igihugu? Kuko yashobora guhindura amakuru umuntu ufite lisansi ukamuha ko afite AD, ugasanga bamuhembye ibitajyanye no kumuhemba. Nagira ngo waze kudufasha byagize ingaruka yihe nimba umuntu ashobora guhindura amakuru atayifite mu nshingano. IPPS rero kugeza ubu ikora ku buryo butanoze neza nyakubahwa speaker. Usanga ba HR bashobora gushyiramo amakuru bageneratinga ntibikundi, bigasaba ko bahamagara muri Mifotra, aho rimwe na rimwe usanga batabashwa gufashwa uko bikwiriye kuko ababafasha atari benshi. Ugasanga icyo agomba gukora uyu munsi azagikora ejo, bigatuma atabasha gukora neza umurimo ashinzwe cyangwa ikamusaba imbaraga nyinshi. Nagira ngo maze barateganya iki kugira ngo iyi IPPS ikore neza ku buryo ba human resource badakomeza kuvunwa n'imirimo yari kwiriye kuba yoroshye ikoreshejwe iyi system. Muri recruitment nkuko nyakubahwa minister yabivuze, ni ikintu cyiza bashyizeho cyanakemuye ibintu byinshi nubwo kitaranoga nabwo mu buryo
twavuga ngo ni 100%, usanga hari ibitanoze nanone, usanga hari abantu bize ku bigo bitakiriho, yajya kwishyira muri system bikaba ikibazo. Gufungura iyi e-recruitment ntabwo ifunguka kuri browsers zose, usanga ari idafunguka nko muri Safari, ntabwo ifunguka, Mozilla n'ahandi. Nkabaza ngo ministeri ifite gahunda ye kugira ngo, kuko abantu ntabwo bagira computer cyangwa se bose ntabwo bagira Google Chrome ariyo binjirira, bafite gahunda ye kugira ngo bafacilitating buri muntu wese ajye abasha kwinjira muri e-recruitment atabashije kujya gutira indi machine. Akanyuma k'amatsiko muri kubaza e-examination, tuzi ko mu bizamini bya leta habaho writing na interview. Interview izajya ikorwa ite mu buryo buri online. Ndabashimye ko aspeak. Ijambo ni rya Depite Bakunda ufite. Ndabashimiye ko waspeaka ko mumpaye ijambo. Nanjye shimiye nyakubahwa Minisita ku bisobanuro duhaye. Nyakubahwa Speaker, uyu mushinga wa IPPIS watangiye muri 2012 ugomba kurangira Kamena muri 2020. Nyuma y'umwaka urenga na hafi n'amezi 4 kugeza kuri ino saa turi kuvugana na nyakubahwa Minisita, ari kutubwira ko hagikora modile 5 muri modile 11 zagombaga kuba zikora. Nyakubahwa Speaker, uwambajirije yabivuzeho gatoya, twagira ngo atubwire icyo avuga ko atari meni zigera kuri 6, atubwire izo arizo. None nyakubahwa Speaker anatubwire nimba kuba izi modile zitari zashyirwaho, nimba ntacyo turimo gutakaza nka leta ugereranyije na target zariho iyaba zakoraga ari modile 11 nkuko byari biteganyijwe. Ikindi nyakubahwa Speaker, muri izi modile 6, iyo urebye igihe batangiriye kuvuga ko bazarangiza, no kuvuga mu kwa gatandatu 2020, aha nibaje impamvu ki nibura uyu mushinga utagiye mu byiciro cyangwa phases kugira ngo bigabanye ubukererwa, kugira ngo bavuga ko umushinga uzarangira muri 2020 ariko tube turimo kurangiza umwaka 2021 utari mu by'ukuri umushinga utararangira. N'ibisobanuro yaduhaye mu by'ukuri urabona ko utashobora kuvuga ngo uyu mushinga uzarangira ryari. Ese kuki bataciyemo ibice nibura ngo bavuge Kamena 2020 wenda habe harangiye wenda modile 3 cyangwa 4, wenda 2023 habe harangiye modile zingahe, ku buryo biturinda iki kintu cyo gukururana umushinga nturangire. Nyakubahwa Speaker, ikindi nabazaga, hari gukora modile mu by'ukuri 3, hari version ya 5, version ya 6 na nicyo bita HR Smart HR, ariko zikora mu buryo buri parallel. Nukuvuga ngo hari abari muri version ya 5, uva muri version ya 5 ukajya muri version ya 6, ariko data ziri muri version ya 5 ntago ushobora kuzimukana muri version ya 6 ubuzitakaje. Nyakubahwa Speaker, nagira ngo badusobanurire uburyo ki izi ushobora gukoresha version 3 mu kigo mu gihugu kimwe, kandi mu by'ukuri hagombye kuba hari gukora version imwe. Murakoze Nyakubahwa Speaker. Jambo ni rya Depite Ruhakana. Ndabashimiye Nyakubahwa Speaker kumpa ijambo. Ndashimira ibisobanuro Nyakubahwa Minisitiri aduhaye ku mikorere y'iyi projet ya IPPA, ariko hari ibibazo mfite Nyakubahwa Speaker, mpereye kuri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta muri performance audit muri IT, ahavuga ko kuri page 107 ahavuga ko ari weak project governance. Impamvu ibisobanuro atanga ni byinshi, ntabwo nabijyamo, ariko hari icyo nashatse kwibaza. Icyambere ni value of money yagiye kuri uyu mushinga. Ngira ngo
uyu mushinga iyo urebye muri dokima bakwereka ko waronshinzwe muri 2007 mu kwezi kwa 10 kwa 12 muri 2012 bakawaroketingaho miliyari 2 na miliyoni 681 nyakwa minisitiri nawe yatubwiye ko ariyo bije ifite, ariko wareba imikorere ugasanga ni ikibazo. Ndatanga urugero mugenzi wanjye yarabivuze aho verisiyo eshatu niko nabyita ari version ya 5 ya 6 na ni HR Smart, aho zikora igikorwa kimwe bita ngo gukora icyo bita parallel running process ya payroll, guhemba abantu bagakoresha izo version eshatu. Urumva ubwabyo guhemba abakozi ukoresha version eshatu ni ikibazo gikomeye. Hari ikindi kibazo nyakwa minisitiri yavuze ko bikorwa n'abanyarwanda gusa, nabyo nagira ngo mbaze se kubera ari abayiti b'abanyarwanda ubwabyo byaba ibibazo? Ntabwo numva ko byaba ibibazo cyane. Ngira ngo muri izi raporo murabona mwitwa Oracle muri reg yaguzwe amafaranga menshi turutse hanze ikoreshwa n'aba expert itwara byinshi, ahubwo genda umva ahubwo ari ikibazo cya management ki governance ya project nk'uko umugenzuzi mukuru w'imari ya leta abyerekana. Aha rero badufasha kumva neza ibibazo ari value for money ari na governance muri uyu mushinga. Hari ikindi kibazo cya nyuma nyakubahwa speaker nagira ngo mbaze kuri aho berekana ko verisiyo ya 6 yo ngira ngo ahari ishobora kuba ariyo ya nyuma mbere yuko baraninga smart human resource, aho bavuga yuko ivanga ugasanga amazina berekanye imibare hano, aho usanga abakozi bagira mu 6,496 baragize duplication, amazina yaragiye yisubira. Ibyo babibonye umugenzuzi mukuru yarabibonye muri raporo twakiriye mu kwa 4. Hari amazina adahuye na nomero y'ubwizigame ya kesi sociale, hari amazina y'imyirondoro idahuye n'ibiri ku ndangamuntu. Ubirebye ni ibibazo mu by'ukuri muri running iyi system, kandi biragaragara imyaka imaze ni myinshi yakabaye yarabaye maîtrise. Aha rero naho batubwirije ikibazo cy'ivaje n'ishya nayo iriho iteza ibibazo. Ndabashimiye ko waspeaker. Murakoze. Jambo ni rya Depite Ndagijimana. Murakoze nyakubahwa speaker kumpa ijambo. Ndagira ngo mbanze nshimire nyakubahwa minisitiri ku bisobanuro yaduhaye, kandi numva njyewe byangiye ku mutima, ariko hari ibyo nkeneye kugira ngo wenda ndusheho gusobanukirwa. Yavuze ko module 5 kugeza ubu ngubu arizo main, ariko njyewe hari indi module ndi kwibaza nayo yagombye kuba ihari, kuko kugeza ubu ngubu ibibazo tumaze iminsi tubona iyo module nayo ikenewe. Ni module yo gufata, kuko iyo duhuje ibigo tukabihuriza mu kigo kimwe, cyangwa se ibigo tukabihuruza tukabivana mu bimwe department zimwe tukazivana mu kigo tuzijyana ahandi, abakozi bari bahari ugasanga ntibazi nabo ikiri kubavana hano kibajyana ahandi, cyangwa se bahuriye ku mwanya. Naho hagombye kuba iyo module yo kugira ngo niba hajye bahuza ibigo cyangwa se hagize gute, abo bakozi ariyo module izajya bikora, aho kugira ngo bikorwe n'abantu. Cyetse adusobanurire wenda ko iyo module nayo yabihari, kuko iyo bikozwe n'abantu wenda ushobora gusanga abantu bagenda bivuvuta bavuga ko harimo amarangamutima, ariko ariyo module hari byafasha. Ikindi cya kabiri nagira ngo nibarize module y'imbonerahamwe imara igihe kingana iki? Ko buri gihe ubona zihinduka buri munsi, bigatuma abakozi bamwe batakaza akazi kabo, kandi mu by'ukuri baba iyo recruitment barabafashe ibizeye ibemeye, cyane ko uwo muntu baba baramufashe abamuziho ubushobozi, ndetse bagera bakamuha n'amahugurwa, ariko wajya kubona ukabona ya module ya structure irayunza akanya gato irongeye ibishubije ukundi. Iyo structure iyo module ya structure yo imara igihe kingana iki kugira ngo structure ibe stable, abantu bere kugira kumuvinga. Ikindi cya gatatu ndashaka kubaza ni byiza nk'ubu twebwe arabidusobanuriye, ese ibi ngibi
iyi sisitemu bajya bagira igihe cyo kujya kubisobanurira abakozi mu bigo bya leta cyangwa se ibigo bindi, kugira ngo umuntu nahura n'ikibazo azamenye, cyangwa se yagiye gukorera nk'umwanya w'akazi amenye ko iyi sisitemu ikora, imikorere yayo, uburyo irokirita, uburyo ishoti listinga, uburyo itanga ibizamini, ibintu byose nk'ubu twebwe yabidusobanuriye. Ariko nifuza kumenya ngo ni izihe ngamba, ni ubuhe buryo buhoraho kugira ngo babisobanurire byibuze abantu bari kwiga za kaminuza cyangwa se abandi bari kwiga za masters cyangwa se za polytechnique ahantu, kugira ngo nibaza mu gushaka imyanya y'akazi babe bazi ikibategereje. Murakoze. Ijambo ni irya Depite Senani. Bashimiye nyakubahwa Sipika kumpa ijambo. Bashimiye nyakubahwa Minisitiri isobanura tugejejeho. Ariko nyakubahwa Sipika, nari mfite ibibazo bibiri. Ikibazo cya mbere, nyakubahwa Minisitiri yatubwiye yuko muri iyi sisiteme ya IPPIs banogeje uburyo bwo guhiga imihigo ndetse no gukora za action plans. Ariko nyakubahwa Sipika, abashinzwe human resource management mu turere bagaragaza yuko ahubwo gukora imihigo biri kunanirana ku buryo bashobora kuba hari abakozi batari bahiga imihigo kugeza ubu ngubu. Twagira ngo tubaze nyakubahwa Minisitiri icyo bateganya kugira ngo bafashe abo bakozi, kubera iyi sisiteme byagoye guhiga imihigo. Urabona igihe kiri gutambuka bari gukora kandi badakorera ku mihigo bahize. Ikindi kibazo cya kabiri, iyi sisiteme iri kugora abayishyira mu bikorwa, bayikoresha bariya bashinzwe human resource, ku buryo akenshi usanga bisaba ko bahamagara ababafasha muri minisiteri kugira ngo babone uko batanga serivisi. Bakaba bagaragaza yuko muri uko guhamagara ababafasha baba bakeya, ndetse ugasanga hari liste ndende y'abakeneye gufashwa, uburyo ashobora kumara iminsi atari gukemura ikibazo agomba gukemura, cyangwa atari gutanga serivisi agomba gutanga agitegereje yuko yafashwa. Nagira ngo mbaze nyakubahwa Minisitiri icyo baba bateganya gufashaho abo bakozi kugira ngo yenda babone ababafasha bahagije, bashobore nabo gutanga serivisi neza nk'uko baba bagombye kuyitanga. Ni kimwe mu byifuzo bagaragarije Minisitiri, niba badashobora kongera ababafasha kugira ngo iyi sisiteme ikore uburyo nabo batanga serivisi nta mbogamizi bahuye nazo nyinshi. Murakoze nyakubahwa Sipika. Murakoze. Ijambo ni irya Depite Uwineza. Bashimiye nyakubahwa Sipika kumpa ijambo. Bashima isobanuro nyakubahwa Minisitiri yaduhaye bimwe, ariko nshaka kugira ibyo ngarukaho kuko hari ibisubizo yatanze yewe bitanyuze ku bibazo bimwe na bimwe. Icya mbere ni icyari cyabajijwe ku bijyanye n'uburyo bwo kuva kuri version imwe ujya ku yindi. Ndabaza impamvu hatabaho isesengura iyo bava kuri version imwe bajya ku yindi, habeho gusesengura haribwe nuko amakuru yimurwa, aho kugira ngo amakuru bayimure bakora mu buryo buri manual bibe byakoreshwa ikoranabuhanga. Ahangaha impamvu mbibaza nuko bigaragara ko hari amakuru ashobora gutakarira aho ngaho muri iryo yimuka kandi ntibishobore no kumenyekana, kuko kimwe kiba kirimo gikoreshwa ikoranabuhanga ariko ibindi bikoreshwa uburyo busanzwe. Ntibaza impamvu rero badashyiraho uburyo buhamye bwo kujya bakora isesengura mu gihe bava kuri version imwe bajya ku yindi, kugira ngo bakumire n'ibyo bibazo byabonekaga aho ngaho. Ariko aze kutubwira niba ubu noneho bisigaye bikorwa, kuko ibyo twabonye muri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta n'ibyo twaganiriye n'abayobozi bandi muri minisiteri byagaragaraga ko icyo kintu kidakorwa. Icya kabiri ni ikijyanye no kutagira user guide y'abakoresha iyi system ya IPPIS,
bigaragara yuko biba ari nko kwirwanaho no guhamagara no kugira gute ndashaka kumenya impamvu user guide itariho ariko niba yaranagiyeho ubwo aze kudufasha kumenya igihe yagiriweho kuko bigaragara ko hazamo n'igihe abayikoresha bashobora guhuzagurika kandi ibayeho bitari bikwiye. Icya gatatu ni ikijyanye n'ikiguzi cy'umushinga, ibyo nyakubahwa minisitiri yatubwiye kuri ziriya miliyari 2 leta imaze gushoramo n'andi arengaho. Ikibazo cyari kirimo ntabwo ari izi miliyari 2. Ikibazo dufitemo ahangaha cyari cyanabajijwe muri ibi bibazo ni amafaranga yatanzwe na DFID mu mwaka wa 2007 kugera 2010 n'ayatanzwe na banki y'isi yo muri 2010-2011, ikiguzi kitagaragara. Naho kiriya kiguzi nyakubahwa minisitiri yatubwiye gisanzwe kizwi, dukeneye amafaranga y'abaterankunga batanze niyo tutamenye ikiguzi, ni nacyo cyari mu kibazo, nacyo yadusobanurira kurushaho. Icyanyuma icyo kutagira gahunda igihe umushinga uzarangirira, kuri igihe kiracyari ikibazo kuvuga ko hari module zitarakorwa ariko ntihagaragazwe na road map bihaye kuzazikoramo nubwo haba kwa upgradinga, ariko bigaragara ko byaba bisa nkaho badafite icyerekezo cy'uyu mushinga. Bakwiye kukigarukaho bagadusobanurira uko biyemeje kuzagenda bakora izi modules. Ntabwo gisobanutse, wageraho n'umushinga utazagira iherezo, umva cyasobanuka kurushaho. Nsoza yaza kugaruka ku ngamba zo gukosora amakosa akigaragara muri IPPIS kuko aracyarimo, nta ngamba yatubwiye zizakoreshwa kugira ngo akosorwe. Murakoze. Murakoze banyakubahwa Depite ku bibazo mubajije. Nagira ngo rero sabe nyakubahwa minisitiri kugira ngo afate umwanya asubize ibyo bibazo bagiye babaza banyakubahwa. Murakoze nyakubahwa Speaker, banyakubahwa Vice President, banyakubahwa abadepite. Kandi n'ibibazo byabajijwe na Honorable Nizeyimana. Ibibazo yabajije yavugaga yuko twavuze gusa ziriya 5 main twise ko ari main modules twadevelope, ariko ubundi mushinga wari uteganyijwe modules zigera kuri 11. Kabaza yasabye ko tu listing cyangwa se tuvuge izindi modules ziteganijwe, reka mbikore. Ubundi modules ziteganijwe ari payroll module yindi dufasha guhemba abakozi ba leta, hari result based management module dufasha kwevaluate abakozi ba leta, hari leave and absence module cyo tugabiva mu gihe abakozi bafata leave cyangwa se baka in absence baza ku kazi. Hanyuma hakaba na module yitwa training and development module, hari module yitwa grievance management module, hari module yitwa career development module, recruitment module, organizational structure module, exit and termination module, contract management module, and disciplinary process module. Ubwo izo modules toto dufite vuga ngo zira esheshatu zitara badevelope zijyane na training and development module, the grievance management module, career development module, exit and termination module, contract management module na disciplinary process module. Izo zitara badevelope. Hanyuma hari ikindi kibazo yabajije ku bijyanye na ya IPPS, avuga ko niba tuvuga ko IPPS ari kimwe na smart HR, ariko ntabwo ari ko umugenzuzi mukuru w'imari yabigaragarishe kuko yavuze ko smart HR yaje gusimbura IPPS. Yanabazaga impamvu kuko twemwe mu gutanga ibisobanuro cyangwa gusubiza icyo kibazo twavuze yuko ubundi ni izina gusa ryahindutse, ariko mu by'ukuri the system remained the same. Kavuga impamvu yo guhindura izina
icyo byahinduye guhindura izina. Eh, aho twavuga yuko mu by'ukuri natwe twabonye kuko no guhindura izina mu by'ukuri ntabwo yari izina gusa as such, ariko yari no kuvuga ngo hari n'uburyo yari indi version mu by'ukuri twavuye kuri ya version 6 tukajya muri smart HR. Ntabwo nzobereye cyane mu bintu bya tekinoloji, ariko icyo nzi ni uko na tools zakoreshejwe navuga tekinoloji zakoreshejwe muri smart HR ziratandukanye. Za source code ziratandukanye na source code nibaza sinzi niba ariko babyita muri informatique, ariko byari ibintu bitandukanye bisaba n'izindi development yakozwe, ariko byose byari continuité kuri twebwe twumvaga ko ari continuité ya smart ya IPPS mu buryo bwo kunoza, mu buryo bwo kurushaho kuyiha to make it smarter, kurushaho kuyigira smart. Ntabwo twatekereje ko rero tumvaga ko dushobora guhindura izina nta kibazo bizatwara, ariko twasanze yuko kubera ko haje ikintu cyo guhindura izina tukayita smart HR, maybe byaragaragaye ko n'ahandi ari uburyo bita izo systems za public services managing abakozi bakunze kuzita kuriya kuko mu gihe bikorwa mu buryo buri digital, ariko twabonye yuko ahubwo twebwe byatumye bitubangamira kuko abantu bahise batekereza ko hari ikintu gisha twazanye, kandi mu by'ukuri it was the same system ikomeza ariko mu bundi buryo bwo kuyinoza cyangwa se no guhindura tekinoloji yakoreshaga. Iki kibazo honorable Depite Nizeyimana yabajije ni kubigenera change control board. Yabazaga niba abantu bahindura system, abahindura amakuru muri system niba bigira ingaruka. Of course ubundi niba umuntu ahindura ubundi ni ikosa rikomeye, niba ukoresha umukozi afite password ashobora kwinjira muri system kugira ngo suppose ko ari umu HR akajya muri system akahindura data z'umukozi kugira ngo wenda ahembwe menshi, amafaranga menshi, niba amushyira muri indi position n'ibindi bigomba kugira ingaruka kuko umukozi agomba guhanwa, kuko ni ikosa rikomeye. Ikindi kibazo yabajije ku bijyanye na impamvu avuga intege za IPPS, aho avuga ko akenshi ubona ko aba HR baba oblige, akenshi baba ngombwa ko bahambagara, kuyumvaga ko atari user friendly, baba oblige guhamagara mifotra kugira ngo abakozi ba mifotra bashinzwe IPPS babafashe. Rero ni imbogamizi mu zimwe mu mbogamizi yagaragarije. Ibyo turabizi kuko ni ibintu byabaye nyine ko mu by'ukuri kuko hari nabivuze ngitangira hari ku developer system, ariko mu gihe udeveloper system buriya ntabwo ari buri gihe ushobora kuanticipa ibibazo bizagaragara muri system, mu mikoreshereze ya system. Uko abantu bagenda bakoresha system nuko ibibazo bigenda bigaragara, nubwo haza ibintu bavuga ngo amakozi ibi, ariko hari ntabwo biri user friendly, hano biratugoye no kwita tu accessinga kuri iki kintu iyo result runaka. Rwose ibi bintu nanjye ndabyemera ko hari igihe tubaka system ugasanga byatugura. Nayo mpamvu navugaga ngitangira, hari igihe ubona ko kunoza ibyo wari wamaze gukora birushaho ko it's even better kubanza kunoza, kuko wihuta kudevelopa ibindi bitaratunganya bibatera crisis ikomeye, kuko abantu muzagira at the same time abantu kandi mu by'ukuri tuba dufite na human resources in terms of the human resources iri limited. Usibye ko nyuma kuva umwaka ushize twongera abakozi, ariko mu by'ukuri abakozi bari bake, kandi dufite izo system zose namurazi ko technology igenda ihinduka, nuko twahinduraga za version. Ntabwo twabikuraga kugira ngo it was not a fancy way of kuvuga ngo abantu bashaka kuba la mode cyangwa se ntabwo ari ko bimeze, ariko byari uburyo bwo kunoza, kuko hazaga ikintu bakavuga ngo no
the new way yo kubikora mu buryo buri smart niyo technology abantu bakahindura version ariko hamwe no guhindura izo version zose nuko mwagiye mabivuga abadepite abantu b'abadepite benshi bagiye babigarukaho byateye ibibazo muri izo transfer za données si zateraga ikibazo ariko icyo navuga kuri icyo kibazo cyo gushaka yo kugerageza gukora ko system ibe user friendly ibyo turabigerageje pe iyo icyo kibazo cyabaje